showbiz showbiz show iki kintu navuze ndeka tuza ku kiganiro showbiz nyarwanda showbiz na social media hari umuvane ngo twakoranaga hano yakundaga ibintu bya entertainment cyane ngo bita Didi cyane mu kiganiro cya sport uziko Sun Sport yatangiraga oya twebwe icyo gihe twahitangiraga saa 4 man eh saa 4 okay umwe ngiye twakubara oya yagiye na saa 8 yagiye saa 8 eh kagiye none ko eh twarangiza show Sun Sport agahita ajya muri showbiz akayikora no cyane none ruvuze ngo gisata cya showbiz nyarwanda mitangibo abuduru ni mugoroba hari akantu ya postinze ako se ndavuga nibi bintu bya showbiz why showbiz kuyo itangiye kuza mu mwana ari ariko abuduru rimwe twari turi hano mu kiganiro asa n'utabaza duru satabaza atabaza avuga ati nyamuneka abantu bari gutukana ku mbuga nkoranyambaga abuduru ya nyina ratabaza ati nyamuneka ribu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha mwafasha aba bantu wikora akajya kuri YouTube channel mwazi kontrole umuntu arajya hari kuri YouTube channel kisararanga kisararanga kandi ari gutuka ari gutuka n'ukuvuga kandi tuzi ko gutuka na burya n'enji republic n'ukuvuga urumva no gusebanya mu ruhame burya ibi bintu ni icyaha gihanirwa n'amategeko mu Rwanda ibi bintu impamvu tubivuze tugiye kuganira gato kuri ingingo ya showbiz n'umuntu witwa Fata ku mavuta ejo bundi Fata ku mavuta yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibo ariko ubwo nuko muta muri yombi iyo niko bavuga yego n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibo impamvu y'ibi ngibi Fata ku mavuta ngo yibasiraga abari muri icyo gisata cya showbiz bagenzi be subwa mbere urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha mu Rwanda ribu rwihanangiriza Fata ku mavuta baramwihanangirije cyane inshuro nyinshi donc byarira birya byari last warning niko babyita last warning kwihanangiriza bwa nyuma last warning ngo gumene nyine iyo umuntu yagize urenga kumene niba bavuze ati ura mugozi ntugomba kurenga ubwo ni urenga oya ushobora kuburenga ariko bakaza bavuga ati ntuzongere kuburenga urumva ukongera kuwurenga noneho ubwo ngubwo ni wongera kuwurenga uzabona ishyano rero Fata ku mavuta yatawe muri yombi umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha ribu Dr. Murangira Bitsye agana n'ikinyamakuru igihe yahishuye yuko bahisemo guta muri yombi Sengabo Jean Bosco wamamaye nka Fata ku mavuta nyuma y'igihe bamwigisha bamugira inama bakanamwihanangiriza ariko wagahitamo kwinangira nibyo nyine urumva ariko akantu katurenze uki baca umugani mu kinyarwanda ngugira imana abona umugira inama uzi kugirwa inama ntuzubahiriza Fata ku mavuta nsenze ndebe ko ari akantu ka Fata ku mavuta mbumvisha avuga ngo icyo gihe Fata ku mavuta yari kumwe na Jihad uri kumva noneho Fata ku mavuta yumvikana avuga ngo njyewe sinzongera kwitaba ribu n'impamagara izazi nsange mu rugo inyambike amapingu intwari ariko utayitaba se ribu kwa urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha ni urwego ariko urumva urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha ngo gusuzugwa igihugu nyine busuzugwe leta naze bagutumyeho ugomba kugenda ukumva icyo bagushakira yes ahubwo wende iki umuntu yabwira abadukurikiye ikintu cy'ambere ni ukwigengesera hari abantu umuntu yikora agajya kuri social media yaba Facebook yaba Twitter ubu next yaba WhatsApp yaba iki ugasharinga utuntu kandi tw'amakosa turi gusebya bagenzi babo biriya ntago byemewe ntago byemewe pe ukujya ari kuganira mugenzi wawe ukamuvuga ko muvuga nabi ariko tekereza nge nkunda kubivuga nkunda kubivuga wenda hari abantu bashobora kuba babyumva nabi ariko n'uburenganzira bwawe wowe udukurikiye kubyumva neza cyangwa se ukabyumva nabi c'est tout niba uyu munsi abanyarwanda tudashobora gushyigikirana
tudashobora gushyigikira nitwaza ko Kamanzi ntamwiyumvamo nkaza nkashyira hariya ngo nukurekura bombe kandakazi ya niba utanyiyumvamo wakwicitikiye ntabwo biri gukunde kandi abantu bashaka gucuruza kuri YouTube ngo ari uko ngo bamenye umuceri ngo batwitse ngo ni agatwiko harya ngo batwitse dushaka kurya amafaranga y'imbuga nkoranyambaga ngo twatwitse tugakora ibidakorwa inzego zibishinzwe zikatwihanangiriza ariko ntitubyumve ubu ngo ariko none bo ngo mvuge ngo n'amahirwe ugize amahirwe barakwihanangirije habaho kwihanangiriza hari none hari nk'icyaha ushobora gukora kitaje kihanangirizwa sibyo gukubita no gukomeretsa ntabwo ushobora gukubita mugenzi wawe ngo umucu gutwi sibyo umukura amenyo ari bizi bugiti ntuzongere wamukuye amenyo nuzo bahita bagutwara bari gutambikana none uyu nguyu we yagiye yari yarisararanga bamugira inama ati nyamuneka ibyo bintu urimo bireke harya ni The Ben na Medininde nabo bahanzi rwose ariko ni The Ben hari ibintu yavuze jyewe nta wewe data we ntavugira havugira hangaha kandi ziriya record yamaranye ngo umuntu ngo umwaka wose ziriya ngo mukavuma nkuko babyita ngo nakavumo ngo kandi ziriya record ziriya record baribira zifite ariko sibye no kuvuga muri bo erega twibuka hari ibintu abantu bibwira Kamanzi uti gute ni urwanda rwafashe amafaranga menshi uyashora muri ibi bintu by'imboga nkoranyambaga ndetse na woye ne internet ubundi sibyo doko ubuzi yuko amafaranga urwanda rwishyuye kugira ngo rukore serive ndakubwiza kuri uyu munsi yo na prudence kigano kuri YouTube umuntu wa mbere ukireba akirebera kuri serive ya Amerika nk'icyicaro cya YouTube ahantu kiri umuntu wa kabiri uri buze guhitarera iki kiganiro arakirebera kuri serive y'u Rwanda rutarugikura kuri serive ya Amerika rukagishyira kuri serive ya Urwanda rwishyuye amafaranga atari make kugira ngo ibyo bintu bimeze bityo ikiganiro cyawe kive kuri serivisi ya Amerika kigeze kuri server y'u Rwanda noneho location yawe ni mu Rwanda noneho tekereza ayo mafaranga no kuba duhabwa ubwo burenganzira bwo hari ikintu twahawe kuba dufite freedom of speech tukaba turimo turayikoresha nabi nkaba mfite microphone nkumva ko ngomba gufata umuntu nkakubita hasi oya niba kugira freedom of expression cyangwa se express donc freedom of speech uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo bwo kuvuga ibyo tubona ariko ntabwo bivuze kurengera nawe ugende ubwo burenganzira urengere niyo mpamvu hari icyo bita itegeko ribo rero rivuga ko fata ku mavuta yarenge urwanda ni igihugu kigendera ku mategeko ntabwo uzava na stazi ntabwo uzarenga ku itegeko ngo bakwihorere niyo mpamvu inzego zose hari urwego rw'ubugenzacyaha hari urwego rw'ubushinjacyaha hari urwego rw'ubucamanza sibyo nyakubahwa minisitiri w'ubutabera niwe watubwiye ati hari abantu bavuga ngo muri kizagereza zo mu Rwanda ngo abantu ngo harimo ubucucike ariko turimo turagerageza kureba ese kugira ngo tugabanye wenda abantu bashobora kujya muri ariya magororero wenda tuvuge niba wibye inkoko ntabwo mvuze ko ari wowe ari kumbabarira niba bamaca umuntu yibye inkoko umuntu wibye inkoko y'isake akayiba hano ku gisimenti tumukorere dosiye cyangwa se ubwo yemera kuyishyura reka tumubabarire wenda tumujyane muri transit center amare y'amezi atatu azaba yashyize ubwenge ku gihe ibintu nk'ibyo ariko siko bimeze hari umuntu ukora icyaha bakamwihanangiza bikageraho wumva birenze kuko urabona nk'ubu barakubwira bati umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsiyeri yavuze ko uyu ufata ku mavuta yafashwe nyuma y'igihe bamwigisha banamugira inama arinangira yanga kubyumva ariko wenda hano arivuze by'amagororero nuko natwe tugomba kumenya ko rega tugomba no kuguma muri sosiyete nyarwanda tugatera imbere tugateza imbere n'imiryango yacu none se wagira ngo iyo ugiye gusura umuvandimwe uri hariya anasa wagira ngo ubona wishimye wese uba wishimiye ko umuntu wawe ari hariya byagushimisha ntabwo bigushimisha ariko hari abajyayo barinangiye bakajyayo baragiriwe inama hari abajyayo wenda bibatunguye nka wa mugabo ngo hari umugabo bavuye mu igororero rya Nyarugenge arangije ibihano mbese ageze Kimisagara agera ku muntu ibaze muri butike gutya yinjira muri butike radiyo iri kuvuga
jiba radio ivuga arazoka aragiye arayitwara radio eh barongera baramufata ahita subirayo ubwo ni ari subira cyane eh ni recidivite babiyita recidivite mu ndimi z'amahanga muri terme juridique isubira cyane nubwo uvuye muri mwigororero ntago bikitwa gereza ubwo twigishe n'abadukurikiye ntago bikitwa gereza ni igororero nta gereza tugira mu Rwanda oya ni igororero n'amagororero buri umuntu ajya mu igororero avuye mu bushinja mu bushinja cyaha none se umuntu ajya muri gereza avuye nta gereza ibaho ni gutuza kunyumvisha ko atari gereza ni igororero n'ose ni bagufunga mu rugero rwa gereza n'ose ni bagufunga nyine mu rugero rwa gereza iri mu Rwanda n'amagororero mu rugero give me an example magerageresa niki ni igororero rya Nyarugenge kuki se bitari itakwitwa gereza ah byarahindutse iyo mvugo yarahinduwe umuyobozi wa RCS yaratuye ati hubwo mwigisha abaturage mudufashe kwigisha abaturage nibyo n'amagororero ntago byiza ubwo nawe ndakwigishije so rero ubwo nawe ndaguhuguke oya jewe ntabwo narimbizi ko ari amagororero ahubwo bifatira uko ari gereza uya bifatira ahubwo bizingatiye rero ubwo fata ku mavuta ashaka kugera kugezwa mu igororero ibyaha niba mukabimuhamya reka twumve ho gato murangira tseri icyo yabivugaga aganira n'igihe fashwe nyuma y'igihe kirekire yari hanangirijwe yaragiriwe inama yarigishijwe ariko we ahitamo kwinangira kigomba gukurikizwa rero nta kindi sibye amategeko kuba agomba gukurikizwa ikindi turasaba abantu bose bakoresha imbuga nkoranyambaga ari mu myidagaduro ari muri siporo muri sekiteri zose nta muntu n'umwe wemerewe gukoresha imbuga nkoranyambaga akora ibyaha kugira urubuga wihariyeho ntabwo biguha uburenganzira cyangwa ubudahangarwa bwo kuba utakurikiranwa mu mategeko kuko ntabwo uri kuzihanganira ibi byaha byose ibi byaha abantu bakora bifashisha imbuga nkoranyambaga imbuga nkoranyambaga tugomba kuzikoresha neza tukazikoresha mu buryo bubahirije amategeko tukazikoresha twirinda gukora ibyaha kuko iyo urebye nk'uyu fata ku mavuta yakoresha cyane kenshi yakoreshaga imbuga nkoranyambaga yibasira abantu cyangwa se akoresha imvugo zishobora gukurura abantu mu rwangano gutuma abantu bangana cyangwa bacyamirana cyane cyane muri showbiz muri myidagaduro ibi rero ni ibyaha bitagomba kwihanganirwa cyane ko izo mvugo usanga zirema udutsiko mu bantu bamwe bahangana n'abandi abandi bibasira abandi showbiz ni we showbiz aha ibyo birahagije murangira Thierry ati showbiz ni we showbiz kuba ufite urubuga rwawe ntabwo bikugira igitangaza cyo kuza ngo wibasire abantu nerega uriya ni uwa mbere uriya ni uwa mbere uribuka Jean Paul inde wa mbere wenyine ndavuga si uwa mbere uribuka Jean Paul nkundi neza nkundi neza uramwibuka ndamwibuka ari kuri Jaras Jaras oya uramwibuka na wa mu misi ndabyibuka ari he Jean Paul se ntari mu igororero none yari mu igororero ari mu igororero ubwo rero uyu ntabaye wa kabiri we nagoro hari n'abandi benshi abandi ni bande bafata hari ibyo udagufashwe hari abo bafata ntubimenye ntitubimenye uriya nuko ari umustari nyine uzwi fata ku mavuta n'umustari buriya niwe wari media ufisa mu ikipe ya Gorilla Football Club ingagi nkuru yego fata ku mavuta ingagi nkuru y'umujyi wa Kigali buriya yari umufana n'ubundi ni umufana wa Gorilla nyine hari abastari benshi ibyo yakoze ikosa nk'iri biramenyekana cyane gusa rero ikigaragara nuko Anastase nk'abanyamakuru hari abantu basigaye azinduka twebwe umuntu arazinduka agahita ashyiraho cano mu gitondo ariko ibyo arabyemererwa agashyiraho cano arabyemererwa n'amategeko ariko niba ushyizeho iyo cano ntibigeze ukora n'umwuga w'itangazamakuru niyo ngo nta background y'itangazamakuru ufite niyo ngo ibyo uvuga nta self control ubifitiye
nta mahugurwa ufite urumva uragiye ntago mvuze ntago mvuze fata ku mavuta oya ntago ari we mvuze n'undi ndi kugira inama wafungura YouTube channel cyangwa se akajya ku mbuga ashobora gukoresha Facebook ashobora gukoresha TikTok ashobora gukoresha Twitter first of all Instagram ashobora gukoresha blog ashobora gukoresha LinkedIn izo zose ni social media ushobora kujyaho ukandagaza umuntu ya bibiliya yacu tujye tunayisoma ya bibiliya ka gatabo k'amahame y'umwuga w'itangazamakuru kari hagato ka RMC ntukaze eh kari ni ka bibiliya kacu buriye ngiye njya mfata umwanya nkasoma eh nkasoma kuko ari agatabo nta ko mfite uzakanshakira buriya chief editor niba dukurikiye urumva ko hari abanyamakuru bagakeneye ariko ndumva ngafite nzagutiza usome nurangiza ukangarurira ntacyo bitwara eh ndagafite rwose buriya uje ufata umwanya ugasome buriya na iyo ndi kuri televiziyo ndi kuvuga uri reserva hari igihe ushobora kurengera wumvisha ko umuvugizi wari bavuze ntabwo ari muri ntabwo ari muri show business no muri sport no mu bindi byose naho muri sport naho birahari ibyo bintu yedukumva umuntu ngo papa bintu ngo byakocoranye ushobora kuba uri mu kiganiro gutya umuntu akaba araguhamagaye yarakurakaje nawe ukarakara mwese mukareba mwintare ugahita umwasa uri kuri televiziyo hano iyi prati wigeze kukwandikira ari hakurya igikombe nge umuntu yanyandikiye hano kuri iyi WhatsApp y'ikigo ibintu yanyandikiye ntabwo nabivugira hano aha ari wigeze kunyandikira ngewe na Kizito turi hano atubwira amagambo ateye ubwoba tutatinyuka kuvuga ngo twa ngo aperi ngo tuvuze yuko ngo nta kigenda ngo na mahirwe ifite n'ibigika hari twavuga ibintu bigaragara haratwandagaza ahangaha pe iyo ubisoma tuza guhita tugira kamera wari kuba ubaye nkawe aho twari kuba dutandukanye nawe urumva wari kuba ubaye nkawe ugomba kugira itandukaniro icyo ukamwereka ko wowe kame murasobanutse uri umunyamakuru ufite experience umwuga urawuzi ufite amahugurwa atandukanye utandukanye n'uriya muturage ukwandikiye iyo message none se umuntu watwandikiye avuga ngo rega n'ubundi ni kuri APR na piramide ngira ngo si kuri APR na piramide avuga sinzi ibintu yanditse avuga ngo avuga ibintu bidasobanutse ntabwo ari umufana wa APR ari guse bya APR ntabwo iyo message wayisomera kuri televiziyo APR afuse ni ikipe yubashywe ni ikipe ya RDF yari icyo gihe yari iri mu marushanwa nyafurika urangije ugiye kuyivugira nabi kuri platform nk'iyi kandi uzi ko n'iki gitangazamakuru tugira n'ikiganiro cya PRFC ya PRSAN time so rero ngira ngo si n'ibyo byose gusa tugomba kwigengesera ubwo turagira inama abantu bose nubwo waba udakoresha na platform za social media ntabwo gutuka mugenzi wawe byemewe ntabwo byemewe